Ntabwo njye, reba, naje i Kigali. Ntabwo ari kuri iyi sugi zimera. Isugi ushyiramo ukamenya ukamenya ko ushyira muri None urabihakanye, urabihakanye. Ntabwo nemera, ntabwo Njye ntabwo byakunda. Oya, ntabwo genda, byakunda. genda. Nahamagara na polisi ahubwo ikaza. Oh, polisi se rero iraza kubinyemeza ku ngufu? Ibikwemeza. Ntabwo binyemeza. Ntabwo wese umwana ari uwawe. Reka, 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 nta iwacu nta Abahungu b'iki gihe mwigira. Muri 2026 baravuze ngo nta n'umukobwa wemerewe gutwara inda. Utwara inda ahandi ubundi cyakunkubita urushyi wowe. Hari ugukubita se? Mwagiye mureka kubeshya abantu. Uko byatangiye. Ya, ya, ya. Mubera cyane nawe kandi isoni. Ah, good. Ongera. Oya. Meze gute se? Ni sawa, ni sawa. Cyane, nawe meze fresh nyine tu. Mbona se utishimye? Tuba byishimo wabikoreye he mwiyembeho? Reba ikirere ukuntu kimeze. Ni ibisanzwe ariko. Ibyishimo byo Nawe ngukumbuye ariko. Serious? Ino minsi uranyanze. Se urumva nako ninakundana? Message nakwandikiye saa 12. Nari ngisinzire. Baze ko wayisubije saa 9. Nari ngisinzire ni ukuri. Ugeze saa 9 usinziriye? Ah baby, ibitotsi. Ahubwo hari akantu nashaka kukubwira. Ah, utuntu twawe tudashira baby nawe rwose. Si unkunda? Hmm? Si unkunda? Ntabwo ari ibintu twakirirwa tugarukaho. Nyine oya, bimbwire, mbwira ko unkunda. Hmm? Mbwira. Ndagukunda Hari kandi ikintu cyane. Hari ikintu cyatuma unyanga? Cyatuma nkwanga? Ah, icyo ntabwo kibaho kabisa. Ni nk'igiki nyine wakumva ugahita unyanga ukansiga? Ikintu wakumvaho wanciye inyuma ho. Oya, byo ntabwo nabikora. Ibindi? Ibindi byo ndumva ni urucabana nabyo. Rero byose. Si mbikubwire cyangwa mbireke? Ibyo bintu batinye kumbwira se ni ibiki? Pole. Nyine Kureba nkakubwira. nkakwibwira. Nyine okay, nkakubwira. Wabona batinye kunsaba amafaranga yo gukoresha imisatsi cyangwa ko ntafite wajya umwe yaguha amafaranga. Oya, ntabwo ari amafaranga. Niba ariyo yo ngenda Ntabwo ari byose nta amafaranga, kibazo. ahubwo hari ikintu nshaka kukubwira kandi kiri sérieux. Nta kibazo, wambwira. Nizere ko utaransiga. Usambye ko nta kintu cyatuma unsiga? Nta kintu na kimwe kibaho nimbwa ko wanciye inyuma ho tayari. Urabizi ahubwo. Bébé. Ame. Uribuka wa munsi duheruka guhura? Uwuhe munsi? Ntabwo ndi kuvuga guhura bisanzwe. Nyine nsobanurira, ntabwo ugenda ndi kumva rega ibintu byo Nyine guhura, uribuka sobanura neza. umunsi duheruka Duhura kubonana? gute? Duhura kwa Kazungu se muri iriya hoteli yaho? Yego. Okay, ndabyibuka, byari byiza. Kuva wa munsi nyine nabuze umuhango. Ntabwo se nijya witanga? Ntabwo ari witanga, ariko nawe tumye igenda. Ushatse kuvuga ko ntwite. Ngo nayicyuye muri bag nari mfite. Ushatse kuvuga ko ntwite. Ushobora kuba utari no kubyumva neza. Ndatwite. Uratwite? Ntabwo ari Ikinyarwanda ndi kuvuga. Ndatwite kandi Kobwa ndatwite. biki? Ni iyawe. Yewe, ye ndatwite. Wowe se uratwite? Ahubwo ko ndi kumva wavangiye no mu mutwe kubera ubugoryi kubera ko Uratwite? Ndatwite njyewe. Reka, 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 reka. Bamubwire nimba ari abasore b'i Kigali mwigize gutyo, muhora mugenda muryamana mwiga mubuza. Utaryamanye wakoze iki? Wowe utararyamanye wakoze iki? Ariko nawe wanyohereje wasanze ndi isugi. Yego, sugi yacu we, isugi. Njyewe wasanze ndi Sanze baragutatamuye, baragize ute? Uvuga ngo ushaka Nta sugi kuyihakana. imera kuriya, nta sugi imera Njyewe kuriya. nari isugi. Oya, nta sugi Wenda imera nari kuriya mperuka rwose. kubikora mu mwaka utaha, ariko ni nkaho nari ndi isugi. Wasanze barakajombaguye, barakarumye, karabaye nk'intuza neza neza, nta kintu gisigayeho. Eh? Eh. Baragushanyaguye, urohereza ukamera nk'uri kurasa mu kirere. Ni ukuvuze. Nta soni. Be ni ukuvuze, ariko abahungu b'i Kigali mwabaye Yaho, yaho, yaho. Abahungu b'i Kigali mwabaye umunsi. Kumva nyine ko kwihakana. Nasanze Mbese kamubwire. Reka nkwereke, uretse nkwereke. Nankoraho, Reka nankoraho. Reka nkwereke. Abakobwa mutajya mubona abasirimu, wabonaga barakushanyaguye kuriya baraku Nese wenda tuvuge ko Yanjye we. ntabwo nari ndisuye neza, ariko nari ndisuye. Isugi neza akaba ari Nese ibintu nari niba Gusa nari kikubuje iki kitakugira isugi neza? None Nuko se niba wavutse. nese niba narabikoze rimwe kandi nkabikora muri uriya mwaka utaha, urumva ntari isugi? Noneho baravuze Ubu na mama wawe ni isugi kubera ko yakubwiye muri 2000 na kangahe. Bwa mama tubyo bizana. None ngo uracyari isugi. Bigatuma ndakara, sibyo? Nta bya baby, ibintu bya baby byihorere, ibintu bya baby Byumvikane. Hamagara mu mazina yanjye, banyita Oya. Joani. Oya. Harya wowe witwa, nta nubwo niba izina ryawe. Aka kanya sibuke. Oya. Uryibagirwa nyine. Oya. Urabyibagirwa. Rwose, Ariko mbabarira. abasore b'i Kigali. Oya, mbabarira, mbabarira rwose. Mbahubwo nkubwire guhera Nta muntu uri iwacu tujyana he? Tujyana he? Turajyana iwanyu, ntabwo iyi nda nanjye turajyana. Iwacu se urahazi? Ubwo uri i Kigali? Areba, ntabwo ari iwanyu. Urabiba se? Aho ni kwa landlord na landlord. Biramureba. Ndakubwiye Biramureba. nta Turagendana, ahubwo akakubwira. Ndakubeshye ko umukobwa muri 2026 aterwa inda. Rero Kuko yayitwaye. uratekereza. Rero yayitwaye, yayitwaye. Genda wirwarize. Bambwira. Ntabwo mpari. Niba ari gute abasore b'i Kigali mwabaye? Umva, ahubwo Mugenda inda ngiye yanjye none iragukoroga. Birangoye zari biragukoroga. Ibyo ni gukora gukoroga niyo mwakiranye. Umva, ahubwo fata nimero zawe. Fata nimero zawe. Fata iki? Akira, fata ahubwo naragiye kujyamo. Ahubwo Ndikukubwira ati fata nimero yawe. Fata. Nifata nimaze iki ko wataye n'umutwe wawe uri gucanganyikirwa? Kandi ibintu wataye kubera kwirirwa ugenda usambana n'abantu bose, usambana n'abantu. Genda sangana n'abantu bose. Ako buko Ahubwo kubera n'uyu munsi, kubera uyu munsi. Barakurongoye, bakurongora no mu bwonko. Mbabwira. Utaka motherfucker. Ariko ye, umva, cyangwa ndakubonye, urakoze, ndakubonye. Yari prank, nagiraga ndebe se ndamutse nyitwaye byazitwara gute, ese wabana nanjye cyangwa wanjugunye? None ndakwiboneye. Ariko abasore murigaragaje, cyakora urigaragaje, urigaragaje. Uraza kuza gukora iki? Umva nyine, akantu nashaka kukubwira. Mva bibwe ubwa mbere nubwo njye nakubwiye guhera uyu munsi, itariki Umva, ashaka ntabwo kukubwira. byongera. Urumva, genda ushake Cyangwa abakobwa ubwenge bataye tubura- umutwe batakivuga. Umva babe. Ntabwo uzi ko ngukunda? Ukunda nde? Ukunda nde? Ukunda- Ukunda nde? Ukunda nde? Ndabizi. Ahubwo ko nahita ngutera n'urucanto zawe. Mana yanjye! Babe. Mba ndakwiyamye kuko umaze kungenda inyuma. Nsiga nkubwire, ntabwo nari sérieux, ntabwo ndi sérieux. Mana, koko yomba nyitwaye nari kuzajya he? Mama uri kuzajya gusa. Mana, ishinga ko wanyigishije ubwenge byo kumukorera prank. Umva ndamubwira, n'undi munsi ndakwiboneye, urumva ngegera wa ku Mana yanjye koko. Ubu se Mana koko, ubu yaba koko byari byarayintego nari kujya? Mana yanjye, akabungu b'i Kigali ndababonye, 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 ntabwo bambonye gusa murakora. Si koko yaba yarayinteye nari kujya mu rugo, mama yari kunyica.